Satani se asumbya imbaraga Imana. Baterura, reka da, banyeganyeza, reka da, bikanga. Ni Umunyarwanda avuye i Buganda atorotse, arihungira mu gihugu cyabo. Abanyamasengesho bafite imbaraga, murakunda mwe abanyamasengesho bafite imbaraga, ntibyanga imbaraga za kimuntu, turiyambaza imbaraga z'Imana, aba arizo zamukuza mu iriya modoka. Umukobwa arimo mwiza, muto muto, barateruye, mbona amaguru yarafashe, yarakomeje, mbona intoki nazo zirafashe, zirakomeje. Uvuga ngo biriya bintu Abagande bamukoze, uko byagenda kose ni ukumusubiza i Buganda. Ahubwo icyo twasaba ni uko u Rwanda rwafasha Abanyarwanda bashakiyeyo, bajya babakora nka biriya, u Rwanda rukabashakira umutekano bakaza, ko mu bigaragara yaciye kuri migration. Ukuntu byatangiye, baraduhamagaye, muntu baraduhamagaye bati umugore yanze kuva ku ntebe, yamatanye n'intebe. Noneho tuza turi kwirukanka twese, aba bose uri kubona, aba bose baje bari kwiruka, aricyo kibazo bajemo. Bose bahurijwe n'umubyeyi mugenzi wacu wafatanye n'intebe. Noneho tuhageze, koko duhageje mu idirisha, dusanga umubyeyi yanze guhaguruka, reka da, baterura, reka da, banyeganyeza, reka da, bikanga. Noneho tubajije amakuru, twumva ko umugabo we ari we wamukubitaga, akamuhohotera, mbese ibintu akamukubita ngo aragiye no kumwica. Ni Umunyarwanda avuye i Buganda atorotse, arihungira mu gihugu cyabo. Umugabo we ni Umugande, umukobwa ni Umunyarwanda. Ubwo inkoni zari zimurembereje rero, azatorotse ari guhungira he? Mu gihugu cyabo. Turasaba kurenganura, arenganura. Twumiwe twebwe, twumiwe rwose, biranatubabaje. Ni umubyeyi mugenzi wacu. Ahubwo nimba mufite ukuntu mwabigenza mumurenganure, nimba namwe mwahamagara abaganga babikoze, mukaba mwamuhamagariza abo baganga bakagira ute, bakamukuza mu imodoka cyangwa se imo kimwe. Abanyamasengesho bafite imbaraga, murakunda mwe abanyamasengesho bafite imbaraga, ntibyanga imbaraga za kimuntu, turiyambaza imbaraga z'Imana, aba arizo zamukuza mu iriya modoka. Na n'ubu byanze, bamujyanye imodoka byanze. Polisi rwose, ubu polisi ziramuherekeje, bagiye kumukuriramo, ari kuri polisi, ariko ntibyanga. Namwe mukoresha imbaraga nk'ubuyobozi bwa leta, namwe ntibibananira, mwiyambaze imbaraga z'Imana yo mu ijuru, tuzi neza ko ari ikirakorerwa. Imbaraga z'Imana zikora ibitangaza, zikura ikuzimu zigashira ibuntu, zishoboye byose. Zakuyeyo na munda y'urufi. Izakoze ziriya ni za Satani, none si n'iz'Imana. Izi ni imbaraga z'abadayimoni. Iki? Mushingira kuki? Inyi. Mushingira kuki ko ari za sekibi? Aho ntabwo ubonye ibibaye. Ari imbaraga z'Imana ziba aba yavuyemo nk'abandi, kuko abandi bavuyemo bamusigama, ariko kubera ko hari izindi mbaraga za Satani zakoreshejwe, nizo zamugumishije muri iriya modoka. Ariko ntihaza abanyamasengesho bafite imbaraga bavugana n'Imana by'ukuri, uriya muntu arava mu iriya modoka. Namwe murekure mwamukuzamo nk'abantu dufite b'abavugizi bacu. Ni umugabo wabikoze, kuko ngo umugabo ari kumuhamagara akavuga yuko biremera ari uko asubiye i Bugande. None umuntu wacu aje gupfira mu Bugande, murebe ukuntu mwabigenza umuntu wacu yo gusubira i Bugande, ahubwo murebe ukuntu mwakoresha imbaraga zishoboka aguma iwacu mu Rwanda. Bavuganye, ari kuvuga, bavuganye n'abari bari gushaka kumukuramo. Umugabo avuga yuko birakunda ari uko asubiye iwabo i Bugande. Izo mbaraga zanyu zirakenewe, n'imbaraga z'abandi hirya no hino, twe ubuvugizi burakenewe bubaturutseho rwose. Mubigira neza, mubigenze neza rwose, dukeneye umuntu wacu yageze iwacu i Rwanda, iwabo iyo ngiyo mu mahanga hamunaniye, yageze iwabo kandi ngo mumuzane. Natwe tujya kubona tubona imodoka, abantu turahurura, umukobwa arimo mwiza, muto muto, bamukuye mu, ariko ngo yaje ari kuvuga, ageze mu nzira ntiyavuga, bageza no bamukuye mu modoka yanga kuyivamo. Wahageze se ubona bimeze bite? Ndahageze barateruye, mbona amaguru yarafashe yarakomeje, mbona intoki nazo zirafashe zirakomeje, yanga kurekura. Bahamagaye umugabo we, aravuga ngo nibamusubize aho bamukuye, ngo nibwo ari buyivemo. Mwese mwabibonye gute? Mwafashe gute nk'abaturage, mwifashe gute? Byatuyobeye. None umuntu hafi kuki, murasaba iki? Icyakorwa ni iki? Murasaba iki? Dukorera ubuvugizi. Nkurikije ukuntu mu Rwanda hari umutekano pe n'amahoro, ngende kumva bagira icyo bamukora ntibamusubize mu Buganda. Mbese mu Uganda niho agomba gukirira cyangwa? Niho yapfiriye, niho yapfiriye, agomba gukirira mu Rwanda. Yababaye. Yababaye rero. Yateye ibyo ngibyo? Eh? Amakuru yateye ibyo ngibyo mwafashe? Twamenya ibyagenze bite ko yaturitse iwaba ari muzima? Amakuru mwamenye yatumye wenda ahera muri iyo modoka ni ayahe? Eh? Amakuru yatumye ahera muri iyo modoka? Amakuru yatumye ahera muri iyo modoka, mu bigaragara umugabo ngo ni ibintu byamuteye biratuma atayivamo, kandi uwo mugore nawe yari yahukanye, ngo yarafashwe nabi n'umugabo. None muramusabira iki? Muramusabira iki mwana? Ni ubuvugizi, akarenganurwa. Hari ikindi se? Byatutunguye nabwo byatuyoboye. Kandi hantu nigeze mbibona, umuganda ava mu Buganda ageze, ndakeka yari uwurira kuri za bazirete, ahageze ava mu modoka biranga no kugenda biranga. Bene wabo bari bahari baravuga ngo ni ukumusubiza iyo yabaga. Ni ukuvuga ngo biriya bintu abagande bamukoze, uko byagenda kose ni ukumusubiza i Buganda. Ahubwo icyo twasaba ni uko u Rwanda rwafasha abanyarwanda bashakiyeyo, bajya babakora nka biriya, u Rwanda rukabashakira umutekano bakaza, ko mu bigaragara yaciye kuri migration kandi yavuyemo. Ibi byose biba yageze hano muri gare. Ni ukuvuga ngo ibyo kuvuga ngo arakirira mu Rwanda byo ntabyo, kuko n'ubundi bari guterura akaba nk'uwikoreye beto. Ni ukuvuga ngo ibintu bamukoze ntibimusaba kumusubiza mu Buganda, ahubwo u Rwanda twe turarusaba rujye rugerageza ruvugane n'Ubugande, niba ibintu nka biriya byabaye ugerageze kurenganura abaturage b'Abanyarwanda, kuko bafatwa nabi baririya, abadamu bakabayo ku ngufu niba bagota. Wahageze usanga bimeze bite? Ni ukuvuga ngo ngewe mpageze ari mu modoka, bavuga ko n'abagabo 100 batamuterura, cyokora nanjye sanze ari byo. Ni ukuvuga ngo ameze nk'uwikoreye beto, nayo iriya ntebe ntiwayikuraho. Ubwo ni ukuvuga ngo uko mbibonye, mbonye we bamugize ikicucu, noneho birangije basa nk'abamwikoreye amabuye. Mbese ni ukuvuga ngo afite umutwaro muremure kuri we, nubwo mwaba abagabo 20 ntabwo mwamuvanamo. Bagerageje biranga. Biranga. Ni ukuvuga ngo ikintu buriya iriya modoka bagiye kuyikorera igiye gusubira i Bugande, ntabwo irabonanye n'umugabo, aravamo yigendera, ariko urukumva agiye kuba ahagitswe. None ibintu mwabyakiriye mute nk'Abanyarwanda muri Nyine ni ibintu bitangaje, ni n'ibintu bibabaje kuba umuntu yaba yaratashye iwabo avuze ati ngenda ni Ubuganda, yagera mu Rwanda akanga kuva mu modoka. Ni ibintu bitangaje, ni n'ibintu ngewe mbonye ndumirwa. Hoya, hari ahandi hantu byabaye n'ubundi, umukobwa wiraza bazirete yashakiye i Bugande, yahukanye nawe yanga kuva mu modoka, cyokora wavamo baraterura ari nk'igiti, ageze hasi biranga. Bari bamuzanye baravuga ati ni ukumusubizayo, yagerayo akaba muzima akabona akagaruka. Yagezeyo nawe ubu ngubu abaye yahagiswe. None se izi mbaraga murakoze baho zimeze gutya, imbaraga zisa? Zingande, izi mbaraga mu Bugande zibayo, icya kabiri no muri Kongo zibayo. Rwose kukugira kuriya abagande abakongomani barabishobora. Mu Buganda bibayo, mu Buganda ibyo bintu barabikoresha, barabikoresha byo kugumisha hamwe umuntu, cyangwa waba ugiye no kwiba igitoki cyaba kiri ku mutwe ukakigumana. Bibayo. Iyi nabibonye nyine, nabonye uwo mugore bari kumukura mu modoka biranga, yanga kuvamo, baraterura biranga, baraterura biranga. Mbese izi mbaraga zisa zibaho koko? Nyine ubura ni amagini go mu Buganda baba bakoresheje. None murasaba iki mubona hakorwa iki? None se u Rwanda kubera buzirane no mu Buganda bakoresha ubuvugizi, noneho uriya muntu wacu ubwo ibura yari ingwate kuri uwo mugabo, uwo mugabo ngo ibyo ari byo byose ngo ni nk'umugirwa, akaba yaramujanye atamushaka, yaramukoreshaga ibintu by'agahato, ageze rero aratoroka, ubwo araza. None umugabo rero ubwo yashatse kugira iki? Kumwereka ko byose bishoboka. Ubwo none rero ubwo nasubirayo araba muzima, ariko akora ibintu by'agahato mbese bidashoboka. Noneho ngo umugabo we umutereje none? Ni umugabo we, ngo yuko ababa bari nawe baba bari kuvuga ko mbese yatelefonanye n'umugabo we mu Buganda, ngo aramubwira ngo ugeze hehe, ngo nageze sinzongera kugaruka. Ubwo rero umugabo amukoresha ibyo ngibyo. Uriya mubyeyi njyewe ukuntu ari ibishoboka byose ni ukuri ubuvugizi bwagira uriya mugore mbese bakamukura kuri uwo mugabo akazi iwabo mu Rwanda. Ntakomeze yageze mu Rwanda, ariko uriya mugabo ntabwo ari kumurekura. Yakunze kumwizirikaho. Ari kumwizirikaho. Ashaka kuzamwicisha. Kuko bamubwiraga ngo nagende Nawe wabibonye? Aho kugira ngo ajye mu modoka kwinjira mu modoka. Nanjye numiwe cyane, biriya bintu njye nibwo nabibona numiwe. Byantunguye, byanambabaje. Njye nkihagera nasanze bari kumukura mu modoka, ariko bitari kwemera, bagaterura umugore agafata imodoka ariko agakomeza n'imbaraga nyinshi, bigaragara ko adashobora gusohoka. Ariko ikintu cyantunguye cyane, bamubwiye ngo asubire mu modoka, agenda nta muntu umusunitse, agenda asubirayo neza yijyanye. Ariko bamusohoye nanone bwa kabiri biranga, ageze mu muryango ukuguru gufunga mu muryango, ntigeze ashobora gusohoka mu modoka. Ariko njye byambabaje nibwo nabibona biriya bintu. Wenda birashoboka ko Imana yonyine, nk'abantu basenga, njyewe ukuntu nabibonye, nk'abantu basenga by'ukuri bitari kubeshya, bashobora kuba bahagera ziriya mbaraga n'iz'imyuka mubi n'iza Satani, bashobora kuba bahagera wenda bagasenga izo mbaraga zikamubohora zikamugarura. Ariko ndumva njyewe umuti atari kumusubiza mu gihugu cya Uganda, kuko niba aravuye yatotejwe n'umugabo, ubwo se noneho nagira biracura iki? Yari ari kuvugira kuri telefone yageze mu Rwanda avuga avuze aho ageze. Ubwo nyine yari yahukanye, ngo umugabo bari babanye nabi, yaramugize imbata yaho yaje gutyo. Yari afite igikapu mu ntoki, agakapu gatoya katarimo n'ibintu, katarimo n'imizigo, ariko nyine yari yaramufashe nabi. Wagize amahirwe yo gusohoka mu Rwanda, ageze mu Rwanda ikosa yakoze nuko yamuhamagaye akamubwira ngo njye nigereyeyo mu Rwanda, ageze mu gihugu cyane. Umugabo we mu bigaragara niwe wabimuterereje, kuko buriya yaramutse asubiye none se ko ari kujya mu modoka bigakunda, ariko nyine atarayisohokamo ari kugenda yigira mu ntebe bigakunda, ariko yashaka inzira yo gusohoka bikamufata. Bigaragara ko asubiye Uganda byakwemera, ariko ntabwo ari biriya bintu birababaje. Igihe tunaganira abagahinda kawe ukaba ukameneye nk'uwo mwicaranye. Bamusengeye byavamo, bamusengeye byavamo. Satani asumbye imbaraga Imana, bamusengeye Tugomba kumusubiza. Batwohereje mu modoka. Nanjye ngezeho ntabwo ibiraguhuha. Ageze i Buganda urebe ko ataraba muzima. Nanjye ngezeho ntabwo ibiraguhuha. Umuntu akagaruka baragushize mu hari umugani bakeya Uganda ni ubu ahantu yicaye niba ari umuntu utekereza avuga ati dayimoni nyine ese ni ubu. Baza abandi bari guhaguruka ajya bakumva ukumva ubaye pararize. Bahaguruka uba ngo nageze iwacu nanzaga. Ese warambyaye urukungu warambyaye. Gushaka ni ugushaka mu gihugu. Gushaka ni ugushobora. Umwanya ntuzagira Umugabo. rwawe ukansiga mu nzu. Gusiga mu mukobwa ukaza.